Mes chers amis, soyons sincères. Nous sommes devant Dieu et devant la nation. Moi, je demande d'avance pardon devant Dieu. Shuti zanje tuvugisha ukuri imbere y'Imana n'imbere y'abanyarwanda. Imbere ya byose ndabanza gusaba Imana imbabazi n'imbere y'abaturage b'u Rwanda. Ibyo mbabwira n'ibyo nzi ni ko kuri. Amadolari 150 yatanzwe na Desire w'umudiplomate navugisha yayahaye Siriyake nawe ayahanyira imari. Rwose ndasaba imbabazi. N'ubwa mbere nje mu Rwanda none reba ibimbayeho ndasaba imbabazi. Ni kuri wa gatatu tariki ya 27 Ukwacyo umwaka 2021 ku isaha y'isaha 4 ku cyicaro cya polisi Remera mu karere ka Gasabo aho urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda rwerekanye abagabo bane bakurikiranyweho ibyaha byo kwinjiza mu Rwanda ibiro 45 by'amahembe y'inzovu bagamije kuyagurisha mu bihugu byo ku mugabane wa Aziya. Bakaba basobanuriye itangazamakuru uburyo yavanywe mu gihugu cya Congo i Bukavu akagera i Kigali babifashijwemo n'imodoka y'umudiplomate uri muri bane beretswe itangazamakuru ndetse iyo modoka ikaba yanditse ku kigo cya Sinelac. Nitwa Kabura buryo Siriyake nkomoka mu gihugu cy'u Burundi. Uburyo nisanze aha hantu uvuga ngo harashize nk'amezi abiri mu rugo iwanje nicaye ari ku munsi w'Imana cyangwa se wa gatandatu simbyibuka neza haje abagabo babiri kuntemberera ariko harimo umwe nsanzwe nzi neza andimwe n'umwenda w'amafaranga afatika. Arambwira ati uyu mugabo wundi turi kumwe yitwa Thierry twaronse isoko rifatika rishobora no gutuma nkwishura ya mafaranga nari ngufitiye. Ndatega ugutwi ntimwambwira nkumvireze uko bimeze. Arambwira ati hari umuboss i Kigali uri tayari kugura amahembe y'inzovu kandi ndabona nzakuramo amafaranga nkaba nakwishura byibuze igice cy'amafaranga ngufitiye. Arambwira ati kandi uwo mubosi yoherereje utiyeri ureba ahangaha. Arambwira ati none se je nabafashe iki muri ibyo byose. Arambwira ati wowe kusanzwe ukorera i Congo wadushakira kumenya haba amahembe y'inzovu noneho akaza akayagura nampemba nanjye ndumva nzakwishyuramo makeyi. We nti nta kibazo reka sinsanzwe ndabimenyereye ibi bintu sindabizi gushika ubu ntaho nzari ariko nakwikora ku nshuti zanjye z'abakongomani bagatohoza bagashakishaka tukaraba ko twabonaho ibyo bintu biri uvuga ngo ayo mahembe y'inzovu. Nikora ku mugenzi wanjye w'umukongomani ndamutuma aragenda arashakisha haciye nk'amezi abiri arambwira ati nabonye aho biri bwira ba bantu baze babirabe mfite mpamagara ba bandi n'uvuga ngo ni uwo mushuti wanjye n'uwo mutiyeri ntarinzi amahembe y'inzovu yabonetse i Bukavu noneho mwaza jyewe nkabereka umuntu ubageza aho ari. Arambwira ati ahubwo si ibyo twe tuzatumaho bosi wadutumye isoko nyine yizire aze kuyareba. Nta minsi itatu yahaciye bosi abaraje turicara bosi nanjye bantumaho ndicara bosi ambwira ko yitwa Imana Ishimwe Gedeon. Gedeon arambwira ati noneho zana wa muzigo nishure ngende. Arambwira ati jyewe ubundi ntibakubwiye ko umuzigo uri muri Congo uvuga ngo wambwiye yuko ufise umuzigo ntakada ibyo bintu sisanzwe mbikoreramo sindi n'umucuruzi nta na gatoyi gusa ndazi abantu bawufite no guhereza umuntu akujyana ukaba wagura gutyo bikoro. Aho ntitwumvikanye kuko njyewe sinabona n'uburyo nabyambutsa kabone n'ibyo nta n'igishoro nari mfite cyo kurangura ibyo bintu kandi nari nsanze nzi yuko bujijwe n'amategeko tudahuje baburije uwo mubosi agenda ashwanye n'abo bantu yari yatumye ngo mwarambeshe ngo nari nzi ko mbisanga ngahirusizi ibiki n'ibiki abwira ntibakabwije kukubwiza ukuri ukamenya ibyo ugiyemo ukamenya iyo ugiye ukamenya iyo ugiye gushaka umuzigo wawe gutyo ararara n'irusizi arara mparasinga akora ibishoboka ambuka n'umuzigo ndamuhakanira nti ntabwo bishoboka nta na gatoyi rwose sinabibasha. Bukeye yirirwa hirusizi yirirwa mpamagara ngo ninkore ibishoboka byose ngo nishakishe uburyo noneho njya kumwiyama ndi kuri telefone ni mu modokari ntaha mba ku kazi kumwe n'umukozi dukorana maze unankuriye kuko ubusanzwe
nakoraga ntaha mu Rwanda nkora irikongo ntaha mu Rwanda noneho uwo mukozi nkuriye yumva uburyo ndiko ndavuga kuri telefone ndanamwiyama arambwira ati sibyo byo nibiki noneho mbimubwiza kuri byose uko bimeze arambwira ati wampuje niyo muntu tukareba ico dukora numva ahubwo ngira ngo kibaye nk'igisubizo kuri wa Gedeo ndamubaza Gedeo reka basi nguhuze n'umuntu mumenye ico muri bukorana Gedeo aravyemera bidatinze ndabahuza baraganira twari twicaranye kibana bihurizaho nabo Gedeo wagumazana imizaza myinshi amukomplika uko bose nabambwiye ati okay nimba ari ikibazo cy'amafaranga udashaka gusohora sohore basi uzufata umuzigo wawe ntibahuza abahana isango ryo kubonanira Kigali kugira ngo babijajore nabwo wa mukozi dukorana yaje ambwiye ati nabwo ntitwahujije isaba rero ngewe nta kundi nakora nyuma yaho yaje kumbwira ati basi nshakira sample nambwiye ati ngewe sample sinari gushakira icyo nkora ndaguhuza nabo bakongomani babifite baguhe sample arabahuje bamuha sample sample amaze kuyibona ayambukije ariko arambwiye ati sinizera kutangambanira wowe tubwiza kuzamukana Kigali tugume hamwe kugira ngo utangambanire nuko kuko sasa nazamukanye nawe Kigali mu modokari afitemo ibyo bintu umukozi nkuriye yitwa Desire Desire avuga yuko Desire bafite yazanye mu modoka atarazi ibyo ari byo ko mwamutse mu kabiza ariko avuga yuko wowe ahubwo yabaye interested akaba ari uje Icyo ni kinyoma. Ukuri nuko ndiko ndababwira. Nukuvuga ngo uriya Desire yarazi neza ibyo gahunda ndatekereza mu rugo. Nkomeje mwakumva yuko yarabizi. Hanyuma y'amafaranga yaragufikiye nangahe. Uwo mugabo yazanye uwo muntu yaramfatiye amafaranga ibihumbi 10 by'idolari. Ukomeje Desire dukomeze tubwire uko mwageze Kigali twumve uburyo Desire yarabizi. Ah. Warazamutse Kigali nta kibazo. Ngewe ambwira ngo ngwino tuzamuke navuga nti mfite icyizere. Kizere ko ifite imodoka ari dahanga guko ariko kose kandi kindi arankuriye mu kazi ntari bunjore mu binyica cyangwa mu bingirira nabi ikindi nkanamutinyaga ko arankuriye mu kazi nkavuga nti none se ni nta mukurikira hoho nagira ikibazo azagaruka yibaza ngo iki azagaruka yibaza ko ari njyewe turazamukana turaza neza njye wasiga ku kinamba nari kumwe n'undi mukongomani mushatse nawe nababwira nawe icyari kimuzanye Uwo mukongomani niwe waranze ibyo byose niwe yari yizewe na nyiri umuzigo nababwira ko nyiri amahembe ntabwo yaje Kigali uriya mukongomani mwabonye niwe yari yizewe na nyiri umuzigo yari yamutumye kandi ikindi nababwira ni uko iriya sample yagitishuwe uwo mukongomani yari aje kugira ngo azahita afata amafaranga baramwizeye yagiye asinyiye yuko azaza kwishyura ayo mafaranga iyo sample yatanze nicyo cyazanye uriya mukongomani aha niba warabashije kubimenya agaciro kabyo bavuga nyiro amahembe yakaga amadolari 150 ku kilo hanyuma mwaje gufatwa gute ngiye twaratandukanye ku ariko gatanu nimugoroba ngenda muri loji ndaryama n'uwo mukongomani noneho bukeye bampamagaye bakurikirana yaba uyu muyobozi wanjye yaba na wa mbosi Gedeo ati duhurira aha naha naha noneho ndabe Gedeo ati ndashaka wa muzigo ndawishure ubundi nawe ati genda hariya ntabwo byashoboka kutahari ninajye nahashitse mbere haza Gedeo bose ataraza urumva ko twatandukanye batahana umuzigo we nje ngenda kuryama Nibukavu. Uretse ko warubashe bosi wawe ugukuriye mu kazi hariya mukora w'umudipolomate. Nta yindi nyungu wari ufite wowe guturuka. Iri soko iyo riramuka riciyemo uyu musaza yari kunyishyura amafaranga byibura ntiyakora n'igice anyishyura afite ideni ry'ibihumbi 10 by'idolari kandi nta bwishyu afite bundi. Yanca akavuga ati iri soko niricamo ndi bukwishyure rwose byibura n'igice. Wowe wicuza iki? Ubu regre ngira ni yuko nizeye abantu nkajya mu bintu bitemewe n'amategeko kubera
imodoka nari ntwaye yari ifite ibicuruzwa bitemewe. Ibihe bicuruzwa? Na mahembe. Yinka iki? Ntago namenye nayinyamaswa bya byose kuko ntago namenye ayari. Eh imodoka mutwara. Imodoka bigaragaza yuko ari aba diplomate. Ni gute imodoka y'aba diplomate yari itwaye mahembe? Yabiburira he? Na ni umukozi wacu nahaye lift azi Kigali. Oya bwanje ndo diplomate. Ukora ibiki? Ukora ibiki? Nkora muri Senerac muri Congo. Hanyuma watwaye ano mahembe utayazi byagenze bituze sa nkaho tubwira nyine. Mu byukuri yewe ikintu nababwira nuko abantu bari bayafite bayashyize mu bikapu byabo bansaba lift nk'abakozi dukorana turazamukana Kigali ntazi yuko ibyo bintu babifite mu modoka hanyuma nyuma nza kumenya yuko ari amahembe bamaje kudufata amahembe y'iki twageze aha ngaha kuri Libu batubwira yuko ari amahembe y'inzovu mwari muturutse he twari tuvuye Rusizi so ikintu jyewe nababwira nk'abanyarwanda ku rwego jyewe ndiho mu Rwanda rwampaye icyizere nkajya kuba nahagararira u Rwanda muri kariya kazi nakoraga cyangwa muri kariya kazi nkora muri Congo akahe nkuriye finance muri Senerac bose nasabaga abantu bose kugira ubushishozi mu gihe barimo gukorana n'abantu kugira ngo ntibazigere bagwa mu mutego nk'uyu kuko ibi bintu bireze mu by'ukuri banyuriyemo muri make abantu bakomeje kuzajya batubwira bati hari ubucuruzi bumeze gutya ariko nyuma ugasanga ari abesikoro cyangwa ari abantu bashaka kuroha mu bibazo cyangwa kukwiba ubwo rero nasabaga imbabazi kuba narashutswe kugeraho nza kuzana ibintu bitemewe noneho nkoresheje n'imodoka y'akazi nkaba numva yuko mu by'ukuri mfite ikintu ntakoze cyiza kuko nakabaye narashijoje nakabaye naratekereje abo bantu bose ukuntu bagiye banyaprochinga bakambwira bati tukeneye kandi ari abantu bamwe noneho nkaba nabazanye no mu modoka aho tuba twaragize ikibazo ni ukuvuga ngo umuntu mukorana umuntu mubanye mu kazi yagusabye kumufasha utuntu tworoheje uramufasha ariko uko kugira neza ubundi ntabwo kakabaye kukubwiramo ibibazo nk'ibi warubazanye inshuro zingahe warubazanye ubwa mbere ndarubwambere uravuga ko wasutswe kandi ukavuga yuko utaruzi ibintu bazanye kuwasutswe gute mwana oya gena tanze rifite mu by'ukuri naje kubimenya nyuma yuko bafite ayo mahembe aricyo wishinja nishinja kuba narakoze ntarashoje kuko abo bantu bari barabimbwiye yuko bashaka bari muri ibyo bashaka gukora ubwo umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda Dr Murangira Bitieri yavuze ko aba bose bafashwe bakurikiranyweho ibyaha byo gucuruza ibiva ku nyamaswa zikomye cyangwa se zikumiriwe ba rushimusi aba bagabo uko ari bane Murokozi Desire w'umunyarwanda Gisa Derrick w'umunyarwanda Kabura buryo Syriac ufite ubwenegihugu bw'u Burundi bagabo Nicodem ukomoka muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo bafashwe mu bihe bitandukanye guhera tariki 26 z'ukwa 10 bakaba bakurikiranyweho kwinjiza mu Rwanda ibiro bigera kuri 45 by'amahembe y'inzovu bagamije kubigurisha aya mahembe y'inzovu yafatiwe mu modoka y'umudiplomate yanditse kuri Senelac Senelac ni la Société Internationale d'Électricité des Pays des Grands Lacs.
yakoreshwaga n'umukozi w'umudiplomate wa Sinarake n'ubundi witwa Murokozi Desire. Aba rero bafashwe ubu bafungiye kuri station ya Kicukiro mu gihe dosiye biri gukorwa kugira ngo ishyikirizwe ubushinjacyaha. Aba bagabo icyaha rero bakurikiranyweho gihanwa n'ingingo ya 58 y'itegeko ryo muri 2018 rigenga ibidukikije, aho rivuga ko umuntu wese uhiga, ugurisha, ukomeretsa cyangwa wica inyamaswa yo mu bwoko bw'inyamaswa bukomye n'ibikomokaho. Aba rero bo bakurikiranyweho kuba barashakaga kugurisha aya mahembe y'inzovu nk'uko mwayibonye. Amahembe y'inzovu ari mu bwoko bw'inyamaswa zirinzwe cyangwa inyamaswa zikomeye. Umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda we yakomeje avuga ko aba bose beretswe itangazamakuru ibyaha bakurikiranyweho mu gihe byabahama ko igihano giteganyijwe ko ari igifungo kiri hagati y'imyaka 5 ndetse n'irindwi ndetse n'ihazabu ya miliyoni 5.7 ndetse ayo mahembe agashyirwa mu kigo gishinzwe iterambere mu Rwanda RDB, ayo mahembe akajya yerekwa abantu nk'isomo. Janvier Kamanzi, IBTN TV mu mujyi wa Kigali.